nkuko bikubiye mu masezerano ya Paris Rwanda rwasinye Burundi mu mwaka wa 2016 ibihugu byashyizeho umukono byose byiyemeje muri politiki zabyo kugira icyo bikora kugira ngo bigabanye ubushyuhe bw'isi niwe bugere kuri degree Celsius 2 kugeza muri 2050 ku buryo binashobotse byajya munsi ya degree Celsius imwe n'igice mu mwaka wa 1990 ubushyuhe isi yari isanganywe bwagabanutse ku gipimo cya degree Celsius 0.03 mu mwaka wa 2000 ubushyuhe isi yari ifite icyo gihe bwazamutseho kuri degree Celsius 0.42 bikaba biteganijwe ko mu mwaka wa 2050 ubushyuhe isi zaba ifite uzaba bwiyongereyeho hafi degree Celsius imwe Bana mwana Marshall ushinzwe icami ry'ibidukikije muri ministeri y'ibidukikije asobanura ko hari inzego zigomba gushyirwamo imbaraga kugira ngo ze gukomeza kuba intandaro yo kohereza imyuka ipfukirana ikirere greenhouse gases izo zose ni sekta nubwo zigize cyangwa se zifasha mu kuzamura iterambere ry'igihugu ariko ku rundi ruhande rinagira ingaruka mbi mu kongera imyuka ihumanya ikirere icyo rero u Rwanda rwakoze no kugerageza kureba uburyo mu myaka 10 iri imbere izo sekta nubundi zikomeza kugumya gutera imbere ariko nanone zikongera ubudahangarwa cyangwa se zikagerageza gukora mu buryo butangiza ibidukikije cyangwa bwongera imyuka mu kirere Ministeri y'ibidukikije ivuga kandi ko nubwo u Rwanda rutari mihugu byohereza imyuka myinshi ipfukirana ikirere ugereranyije n'ibihugu byateye imbere ngo ntibuza ko u Rwanda rugomba kugira icyo rukora ngo higabanuke ku gipimo cya 38% mu mwaka wa 2030 bimwe mu byohereza imyuka myinshi mu kirere mu Rwanda hari ibinyabiziga byohereza imyuka ingana na 13% ibikorwa by'ubwubatsi nk'imihanda n'imindi byohereza 14% by'imyuka naho imyuka iva mu butaka ijya mu kirere ingana na 16% amafumbire mvaruganda akohereza mu kirere imyuka ingana na 13% mu gihe ibishingwe byohereza 5% by'imyuka mu kirere abaturage bashimangira ko bazi neza akamaro ko kurinda iyangirika ry'ikirere bityo ngo ngo gukora ibishoboka byose ngo be kwangiza ibidukikije kenshi mu Rwanda n'undi twakoreshaga amakara kandi urabizi avuga ku bidukikije ari nabwo ubona u Rwanda rusigaye ruterwa n'imisuri cyangwa n'imyuzuro bitewe ko amashyamba agenda acika tugize amahirwe n'abanyarwanda bose bagakoresha gaze bya bidukikije byabungwabungwa ndetse natwe tukagira ubuzima bwiza abaturage bitabiriye navuga nka 80% bagakoresha gaze so bya bidukikije byabungwabungwa gaze ikoreshejwe ibiti byagira kamaro batabitemye ngo babitwikemo amakara naho babiri biba bifashe ubutaka kandi bigakurura n'imvura kugira ngo u Rwanda ruzashyire mu bikorwa imishinga igamije kugabanya imyuka ihumanya ikirere kugeza mu mwaka wa 2030 ruzakenera miliyari 11 z'amadolari ya Amerika nubwo rwiyemeje kugabanya iyi myuka ku gipimo cya 38% igipimo rutagomba kujya munsi kandi ku musanzu warwo bwite ni 16% naho 22% bikazakorwa ku bufatanye n'imiryango mpuzamahanga abikorera bashimangira ko nabo bagomba kugira uruhare rugaragara mu bikorwa nk'ibi byo kubungabunga ibidukikije kuko usibye gusigasira ubuzima rusange rw'abatuye isi ngo bifite n'inyungu nini ku bukungu ibyo rero byatumye muri amasezerano tugira imishinga itandukanye dutekereza nk'ibijyanye no gucunga imyanda ituruka hirya nino mu mago n'ahandi kugira ngo abantu bashyireho umushinga munini ushobora kutunganya ukakora cyane cyane nk'ibi bijyanye na plastics ku buryo wabikorera recycling mbega bikaba byashobora kuvamo ibindi bintu bigatunganywa bigashobora kuba byakoreshwa kugira ngo bijye kwandagara mu mirima cyangwa se n'ahandi byonone ubutaka n'ibindi ubusanzwe ibihugu byateye imbere nibyo bifite inganda nyinshi nabyo kandi byohereza imyuka myinshi mu kirere Ubushinwa bwohereza mu kirere imyuka ingana na 30% leta zo zumwe za Amerika zikohereza imyuka ingana na 15% ibihugu byo mu Burayi byohereza 10% by'imyuka mu kirere Ubuhinde bukohereza 7% naho Uburusiya bwohereza mu kirere imyuka ingana na 5% igiteranyo cy'imyuka yoherezwa mu kirere n'ibihugu byonyine ingana na 70% byoherezwa mu kirere cy'isi yose
ariyo mpamvu amasezerano ya Paris yasabye ko ibi bihugu bizajya bitanga miliyari ijana z'amadolari buri mwaka yo gufasha ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere kubera ingaruka zituruka ku ihumana ry'ikirere riterwa n'ibi bihugu bikize. Jean-Claude Mutuyezu, I Kigali.